Cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Turi abasirikare benshi bogejwe mu maraso. Umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi. Kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Dukomeze dushyire imbere, dushimire Ihora Kubw'imbaraga. Imana nkuru, Imana nyir'ibihe, Imana nyir'ububasha, Imana nyir'ubutware, Imana iri hejuru ya byose, yaremye isi, ikarema inyanja, yadendeje inyanja ntawe uzi aho igarukira, igahanika ikirere nta nkingi ishyizeho. Niyo twongeye gushimira ko yaduhaye umwuka wo guhumeka muri iki gitondo bikemera, abandi baryamye CHUK barimo barawishyura. Turagushimiye kubw'imbabazi zawe n'urukundo ugira. Tugushimiye Mana uburinzi n'ubudahangarwa ugira. Turagushimiye Uwiteka ubyumva uri mu gihugu cyo mu ijuru. Nta yindi Mana itari wowe, ni wowe wera Kristo. Aya masaha tugarutse imbere yawe Mana, twongeye kugaruka kuri iki kinyamakuru. Mana, urabyemeye, wemeye ko tujya gutambutsaho ubutumwa bwawe bwiza Data, kugira ngo abantu bururuke imitima, kugira ngo abantu bamenye inzira nyakuri, kugira ngo abantu bave mu rungabangabo. Turagushimiye ko ubidushoboje Mana guhagarara kuri iyi kamera ibonekwa irebwa n'abantu benshi batandukanye. Wera wa Isiraheli, tukweretse kino gikorwa tugiye gutangira cy'ivugabutumwa. Reka Mana ugikundisha abantu bawe, reka abantu bawe Mana bahagukire, reka abantu bawe bahahembukire muri iri jambo Mana umpaye kuwusangira n'abantu bawe babasha kureba iyi channel YouTube abayo. Reka nyagora ku ngoma ugira icyo ukora kandi ugira ikirema ari wowe ugikomeza, kuko ari wowe Mana gusa. Aya masaha rero nagushimiraga nkwereka n'igikorwa tugiye gutangira kivugabutumwa kuri iyi channel. Mu izina rya Yesu, ngwino ubane natwe. Cyo ducishije n'abadayimoni, cyo ducishije n'amajwi ya Satani n'ingabo ze, dukumira ibyigize inzige na kagunzu byose. Ngaho urakoze ko ugiye kubana natwe, tuguhaga ikaze na karibu. Ni mu izina rya Yesu Kristo nsezeranye nizera, urakoze, amen. Urakoze kuduha ikaze kuri YouTube channel abayo. Y'Imana duhana umugisha. Tugiye kuririmba mu muririmbyi wa 28 mu gakiza, niba urimo uramfasha muri iyi minsi mu ndirimbo z'agakiza 28, ivuga ngo twarabatuwe, twarabatuwe rwose rwose n'Umwami wacu Yesu Kristo. Twarabatuwe rwose rwose n'Umwami wacu Yesu, twigishwa ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka. Cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigerageza, turwane intambara twizeye, twihanganire. Cyo dukomeze, cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Turi abasirikare benshi bogejwe mu maraso. Umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi. Kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Dukomeze dushyire imbere, dushimire Ihora. Kubw'imbaraga, kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Dukomeze dushyire imbere, dushimire Ihoraho. Kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi. Iyo twizeye amagambo ye uko yayatubwiye, ku musaraba, umusaraba haturuka iriba rimara inyota. Twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Ku musaraba haturuka iriba rimara inyota. Twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Ijuru n'igihugu cyacu dusubiyemo amahoro, mu gihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezerani. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezeranije. Amina. Indirimbo iratubwiye ngo ku musaraba haturuka iriba ry'amazi rimara inyota, ngo twahanywereye amazi meza y'ubugingo. Mu ijuru ni igihugu cyacu cyuzuyemo amahoro, mu gihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu. Umukiza azahanagura amarira yacu ku maso, tuzanezererwa igihugu yadusezeranije. Umukiza azahanagura amarira y'ababyeyi, azahanagura amarira y'abakobwa, azahanagura amarira y'abasore, azahanagura amarira y'abagabo bamutegereje bakihanganira muri iki gihugu cyo mu isi turimo. Hari ikindi gihugu tuzajyamo, hari ikindi gihugu dutegereje. Imana ikomeze kudufasha kandi tugirire neza. Ngo twarabatuwe rwose rwose, niba warabatuwe n'umwami wacu Yesu Kristo, ugire ishyaka ryo kugira ngo nyine muri iyi si wezwe, ugire ishyaka ryo kugira ngo naza kukureba azasange ugaragara neza, we kumera nk'igiti gifite imbuto ariko nyiracyo azareba akabura imbuto akabona ntarimo arazireba neza. Imana.